iyi nkuru mahoro venkeri na imano keneza cyane atubwira inkuru irashimishije pe ikapo imaze kwinjira mu gakiza ni nyuma yuko ngabo Jobert Medare ke Meddy we ibyagakiza ubona ko abirimo neza cyane turabona eglise mama pasteur na pasteur tubabona Meddy namubonye n'ahantu azajya kubwiriza ejo bundi banzu bateme iby'umugore we nange ndatubwira sasa mimi akaba n'umugore wa Meddy amazi ko tuzunguka bivuze mu butumwa nyuje ku mbuga nkoranyambaga ziyagaragaje ko yuzuye umunezero nyuma yo kwemera no kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe ako kano magambo yanditse nyakabishyira mu Kinyarwanda kugira ibintu byorohe yanditse ati Yesu niwe nari narabuze mu buzima bwanjye abantu benshi babaho batazi icyo baremewe ati ntitumenye ko turi kwiruka ikintu kitubereye cyiza akunaga kiza tumukasiga ukuri naje kukumenya nuko tutashobora gusobanukirwa ubuzima twirengagije isoko yabwo ntabwo tweme nago twaremewe kwibeshaho kwibeshwaho n'ikindi kintu icyo cyo cyose uretse watumye tubaho akaduha umwuka w'ubuzima mimi yakomeje asobanura ko benshi bakijijwe n'abatarakizwa batinya guhura n'ibigeragezo cyangwa se ntambara banyuramo ariko avuga ko Imana yashimye ko mu gusoma ibyanditswe byera nta ugira ubwoba bw'icyo icyo cyose yahura nacyo kuko abasobanukiwe icyo ijambo ry'Imana ribivugaho mu bibazo byacu duhabwa imbaraga kuko Imana yaduhaye ibyanditswe byera ngo nitubisoma bidutegurire kumenya ko twakwitwara mu bitugereraho byose icyo navuga kimwe Imana yanjye niyo kwizerwa mu nzira zayo zose mbeshwaho no kwizera uwo ama horo yariyo iteka kandi akamesha ayo akamesha amahoro kubw'ubuntu bwe ubunduzuye kandi ntacyo mbuze mimi akaba yahamije ko kuri ubu abohowe ububata bw'isi kuko ubariho kubwa Kristo atariho kubwe nkuko mu gitabo cy'abagaratia murongo Galatia 2:20 bigaragaza cyangwa se ubivuga mimi ahamije ko kwakira agakiza nyuma y'igihe mugabo we Meddy atangaje ko yakira agakiza ndetse atazongera kuririmba indirimbo zitari izo kuramya no guhimbaza Imana ndetse vuba hanga yitegura kubahereza album ye ya mbere iri muri uyu mujyo wo kuramya no guhimbaza Imana aya n'amagambo yanditse nyuma yo kwakira agakiza urumva ko urugo rwose ruruzuye rwose rugenda mu mujyi umwe nyuma y'ibyo agiye bivuga byinshi ati bimi ni umwisilamu kazi ntabwo bizakunda ati gutukizwa wowe urugo ruzagenda gute urumva ko bose bari mu nzira imwe y'agakiza kandi bose bari mu maraso ya Kristo hanyuma uwo murongo yifashishije mu bagaratia 2 aranditse ngo njyanyweyo nibyo nahishuriwe nuko mbasobanurira ubutumwa bwiza mbwiriza mu banyamahanga icyakora mbasobanurira abakuru bashimwa kwihereye ngo ni amase kubira niyo kubisomara se bibiliya rekora ni yakanya haranditse ngo njyanyweyo nibyo nahishuriwe nuko mbasobanurira ubutumwa bwiza mbwiriza mu banyamahanga icyakora birananiye pe pasteur fata ntabwo byakunda reka njye kwiga teoloji pasteur fata birazi biri guhita bigenda biri guhita bigenda ahantu nari mfunguye telefone ntagikijijwe hanyuma umugabo we Meddy nawe akaba nyine ari gutegura gushyira album hanze na album izaba igizwe n'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana ariko abatuye ara muri Leta Zunze za Amerika muri leta ya Portland Maine tariki bizaba ari ku cyumweru tariki 29 z'uku kwezi 2024 Meddy afite igitaramo cyitwa Night of Worship and Testimony with Meddy ubwo ngubwo nyine ni ijoro ryo kuramya no guhimbaza Imana ndetse ririmo n'ubuhamya ubwo Meddy azafatanya na bagenzi be bo muri Portland Maine mu ijoro ryo kuramya no guhimbaza Imana ndetse no gutanga ubuhamya
ubwo Meddy twizere ko azakubita ubuhamya bw'ukuntu uyu mugore we rero nawe yakijijwe akemera ko Yesu Kristo ari umwami n'umukiza n'urugendo kuri nakijijwe ko byagiye bigenda akareka abakobwa bose bazaga kurira kuri airport mu bitaramo za Rusizi hehe avuga ati mwebwe ntago ngumva opinion yange ntago muyumva hanyuma iyi night of worship and testimony with Meddy no itwa dream sigaro nawe azaba hari ngira ngo urabyibuka ko banafitanye indirimbo cyashya itwa niyo ndirimbo eh indirimbo itwa niyo ndirimbo ango for the first time we finally turahuye aba muri main portrait zere ko muzaba muhari gusa nubwo iki gitaramo ari joro ryo kuramya no guhimbaza imana ndetse no buhamya kwinjira n'amadorari 50 bro VIP na amadorari jana VIP na amadorari jana regira tiketi na amadorari 50 ariko niyo level ya Meddy urumva Meddy satara agiye kwiskamingira abarokore nyine ibyo bitaramo by'amadorari 5 urabyibuka ko abahanzi basanzwe bagiye hari abafite ibitaramo by'amadorari 5 10 15 amadorari 50 abona ngari Meddy urumva Meddy 50 Medireri gitaramo ewe ni 50 n'amadorari. Utahana uso yawe. Ubwo kujya gusengana na Meddy no gushora amadorari 50 cyangwa amadorari 100. Ndashaka gakiza ubye gufata hari. Ubanditse bajyane. Aragakiza batanga. Agakiza ni ubuntu kuko twagaherewe ubuntu. Mwaherewe umuntu gutangira ubuntu se. Oya agomba kugura ibikoresho by'urusengero. Ndebe z'urusengero kasigura ngo rero ngabo Jobert Medal n'umufasha we ariko urumva ko ibintu ni byiza kubera ko Meddy we yarangije gufata icyemezo avuga ko asezeye umuziki w'isi ndetse hari nabo yari yaremereye indirimbo yari yarakoze mbere y'uko aba umurokore ariko nyuma ngaza kubabwira ko aramutse azibahaye yaba bagushije mu cyaha kubera ko niba wizo ndirimba ataziririmba ni gute saze kuririmbisha no kugukoresha icyaha ahana gukoresha icyaha kuzanga nangara icyaha icyo nyanze nuko yasanze nta rukundo ruri muri ibyo ngibyaririmbaga ibyo bintu rero bidafite urukundo abantu benshi barabirwaninga bibahe babyiririmbire babishyire hanze arababwira ati naje gusanga rwose naba ngiye kubakoresha icyaha arantengushye nubwo akubwira ngo I don't care gusa nanone ikintu nshimira Meddy kuba ubwe nanjye nari narategereje se Meddy ko yarokotse akakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza umugore we biragenda bite kuba buriya nanone biba bikomeye cyane iyo usanga abantu babiri babana badahuje ukwemera akenshi hari byo bagonganiraho nyine kwemera urumva niba dutandukanye mu kwemera tuvuge ngiyewe urabona nk'ubu ngubu nambaye chenete ziriho imisaraba bivuga ko ndi umukristo sibyo ibaze noneho kuba mfite umusilamu kazi bizahurira hehe cyangwa ufite umwandi pe rari abasilamu ariko bo noneho barakubwira ati ngwino utore shahadu niba ushaka ko tuguha umukobwa wacu yajyanaga bamuguha reka twigire mu bakristo duhuje ukwemera twese twemera ko Yesu Kristo ari umwami n'umukiza ariko uzasanga ibyo bemera muri ADPR atari ibyo bemera muri Catholic atari ibyo bemera mu badive atari ibyo bemera muri AB so kuri Meddy rero cyangwa tugasanga mo nibara amasaha yo gusenga arabyuka cyane bakajya gusenga bitewe n'imyemerere cyangwa se kwabyumva bakagira icyumba cyo gusengeramo ari uguza sanga rufite icyumba cy'amasengesho nago hagishyira mu rugo nange ndagifite mfite icyumba cy'amasengesho kimwe cy'amaganya ya Yeremiya wangezamo icyumba cy'amasengesho ndagifite cyane ibyo nago abishyira mu budahuje kwemya ariko ni ibintu byiza cyane ubwo nkuko mfite n'icyumba cyo kibintu ni icyumba cyo gukoreramo ibintu ibikoresho se nibavanga ibikoresho n'agakiza ngo ibintu byose biri mu nzu harya baririmba bite mu mata bishyize hanze bari bishyize hanze kandi ibikoresho n'agakiza mu nzu hanyuma indi nkuru nabonye nabwo nkavuga ati ewa nahangaha ni umuriro reka zina nyibatemo tuve mu rugo rumwe tugiye kujya mu rundi narwo ni urugo tugiye mu rundi rugo twebwe ingo turazijagajaga reka urugo rwa ngabo Jobert Medal ke Meddy na Mimi tube turushyize ku ruhande ahubwo noneho duhite twinjira mu rugo rwa The Ben na Pamela ariko abatuye hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri leta ya Portland Maine
Tariki bizaba ari ku cyumweru tariki 29 z'uku kwezi 2024. Meddy afite igitaramo cyitwa Night of Worship and Testimony with Meddy. Ubwo ngo nyine ni ijoro ryo kuramya no guhimbaza Imana ndetse ririmo n'ubuhamya. Ubwo Meddy azafatanya n'abagenzi be bo muri Portland, Maine. Mu ijoro ryo kuramya no guhimbaza Imana ndetse no gutanga ubuhamya. Ubwo Meddy twizere ko azakubita ubuhamya bw'ukuntu uyu mugore we rero nawe yakijijwe akemera ko Yesu Kristo ari umwami n'umukiza. N'urugendo ukuntu yakijijwe ko byagiye bigenda akareka abakobwa bose bazaga kurira kuri airport mu bitaramo za Rusizi hehe bose avuga ati mwebwe ntago nkumva ubupeni yange ntago muyumva. Hanyuma iyi Night of Worship and Testimony with Meddy no witwa Dream Sigaro nawe azaba hari ngira ngo urabyibuka ko banafitanye indirimbo nshyashya. Yitwa niyo ndirimbo? Indirimbo yitwa niyo ndirimbo. Ango for the first time we finally turahuye aba muri main Portland. Nizere ko muzaba muhari. Gusa nubwo iki gitaramo ari ijoro ryo kuramya no guhimbaza Imana ndetse n'ubuhamya kwinjira na amadolari 50 bro. VIP na amadolari 100. Ibihumbi ijana na? VIP na amadolari 100 regular ticket na amadolari 50. Ariko niyo level ya Meddy. Urumva Meddy satara agiye kwiskamingira abarokore nyine. Ibyo bitaramo by'amadolari 5 urabyibuka ko abahanzi basanzwe bagiye hariya baba bafite ibitaramo by'amadolari 5, 10, 15 n'amadolari 30. Abo ntago ari Meddy. Urumva. Meddy ni 50. Meddy rero igitaramo iyo ni 50 n'amadolari. Utahana uso yawe. Ubwo kujya gusengana na Meddy ni ugushora amadolari 50 cyangwa amadolari 100. Ndetse sagakiza ujya gufata hariya. Ubu ndetse wajyane. Aragakiza batanga. Agakiza ni ubuntu kuko twagaherewe ubuntu. Mwahere umuntu mutangira ubuntu se. Oya agomba kugura ibikoresho by'urusengero. Intebe z'urusengero kazigura ngo rero ngabo Jaber Medali n'umufasha we ariko urumva ko ibintu ni byiza kubera ko Meddy we yarangije gufata icyemezo avuga ko asezeye umuziki w'isi ndetse hari nabo yari yaremereye izi indirimbo yari yarakoze mbere y'uko aba umurokore ariko nyuma ngaza kubabwira ko aramutse azibahaye yaba bagushije mu cyaha kubera ko niba wizo ndirimba ataziririmba ni gute saze kuririmbisha no kugukoresha icyaha naho gukoresha icyaha kuzanga nagara icyaha icyo nyanze nuko yasanze nta rukundo ruri muri ibyo ngibyo yaririmbaga. Ibyo bintu rero bidafite urukundo abantu benshi barabirwaniye ngo bibahe babyiririmbire babishyire hanze arababwira ati naje gusanga rwose naba ngiye kubakoresha icyaha.